Abanzi bawe bazakomeza kuba bakwanga, bazavuga ibinyoma kuri wowe, hanyuma ibigoryi bikwirakwize bya binyoma. Injiji zonyine nizo zizemera bya binyoma, aho umuntu ureba kure ntabwo azigera abiha amaso n'amatwi. Tujye kurebera hamwe amagambo yavuzwe na Charlie Chaplin akiriho. Ikiganiro ni Isi n'Abantu. Yarongeye aravuga ati: "Ntukirengagize umuntu wakwitayeho, kuko umunsi umwe uzamenya neza ko wabuze diyama mu gihe washishikaye urimo urayora amabuye." Naho ubwonko bwo bumeze nka parachute, iriya mitaka basimbukiramo mu ndege, ntabwo ijya ikora idafunguye, n'ubwonko ntabwo bujya bukora bufunze, bukora bufunguye. Uzamenya isura y'umuntu wa nyawe mu gihe uwo muntu nta nyungu akigufiteho, nibwo azahita kwiyereka neza uwo ari we. Charlie Chaplin yarongera aravuga ati: "Mu iyi si nta muntu uri perfect, nta muntu utagira amakosa. Niwirinda abantu bagira amakosa, bizarangira urimo urabaho wenyine ku isi, kandi ntabwo ari byiza. Icyiza, ca imanza nkeya, hanyuma ukunde cyane." Charlie Chaplin yarongera aravuga ati: "Indorerwamo cyangwa se ikirore niyo nshuti yanjye ya nyayo, kubera ko ntabwo ikirore kizigera kinsekera mu gihe ndimo ndarira. Nimba ndimo ndaseka, nacyo kizaseka." Charlie Chaplin yarongera aravuga ati: "Mfite ibibazo byinshi mu buzima bwanjye, gusa iminwa yanjye ntabwo izi ibibazo biri mu mutwe wanjye. Niyo mpamvu uzajya ubona iteka ryose mpora nseka." Yarongera aravuga ati: "Buriya umugabo urwaye agira icyifuzo kimwe, ari ukugira ubuzima bwiza. Noneho umugabo muzima yagakwiye kugira ibyifuzo byinshi, kubera ko nurwara icyo uzaba wifuza ni ukugira ubwo buzima urimo urirengagiza." Yarongera aravuga ati: "Umugabo w'umunyambaraga ku iyi si ni umugabo umugore we yizera bya nyabyo." Nuzumva neza urimo urahomba buri kimwe, ujye wibuka neza ko igiti kibura amababi yacyo buri mwaka, ariko gikomeza kuba gihagaraye ndetse ari kirekire, kubera ko kiba cyizeye neza ko iminsi myiza n'ubundi izaza. Charlie Chaplin yaravuze ati: "Imbuto zikura nta rusaku, zikarema igiti kinini, ariko igiti kinini iyo kigiye kuba cyagwa kivuza induru ikomeye cyane." Bivuze neza ko kwangiza bigira urusaku, ariko kurema bigusaba kurema utuje. Ujye wibuka neza ko gutuza ni imbaraga. Yarongeye aravuga ati: "Ujye ufungura umunwa wawe mu gihe uzi neza ko ibyo ugiye kuvuga ari byiza cyane kuruta uko waceceka. Aho niwumva amagambo yawe arutwa n'uko wayaceceka, uzayaceceke."